relationship iranorogosora. It's gonna end in tears. Ni tutabindura. Dore mfata nk'ipiyayica nkagufata nk'umukiriya. Niba koko dukundana. Ni umwe mu bahanzi bari mu gihugu cy'u Rwanda bazwi na buri wese kuva ku ndirimbo nka Wibeshya, My Lady, Ogera n'izindi nyinshi. Ni umukobwa wakuze yumva ko nta kintu na kimwe umuhungu yashobora watashobora. Yakuze yumvamo impano zitandukanye, ariko yaje kuganza izindi zose niyo kuririmba. Inseko nziza, ijwi ryiza n'uburanga buhebuje, igihagararo cye n'impano idasanzwe nibyo bimwongerera igikundiro agakundwa na buri wese. Ni umukobwa wigarura imitima y'abatari bake hano mu Rwanda ndetse no hanze yarwo. Iyo muganira ari ubwa mbere, ushobora gukeka ko hari usanga umuzi kubera uburyo yisanzura kuri buri wese, kabone n'ubwo bwaba ari ubwa mbere muhuye. Uyu yatangiye kuririmba bya kinyamwuga ubwo yatsindaga amarushanwa yategurwaga na lebo ya Kickass Music Limited. Amarushanwa kandi yiswe The Next Diva. Iri rushanwa akimara kuryegukana nibwo yahise asinya amasezerano muri iyi lebo yari isanzwe ibarizwamo abandi bahanzi b'ibyamamare nka Mico The Best na Danny Vumbi. Uyu mukobwa yaririmbye indirimbo nyinshi zigiye zitandukanye kandi zanakunzwe cyane. Yagiye anitabira ibitaramo bitandukanye harimo n'ibye ku giti cye. Mu ntangiriro z'uyu mwaka nibwo hacicikanye amakuru yavugaga ko uyu mukobwa yaba yaratandukanye n'iyi lebo yamuzamuye ikamugeza ku gasongero ka muzika nyarwanda. Uyu mukobwa kandi ari mu bitwaye neza mu gikorwa cyo kwamamaza umukandida w'ishyaka rya FPR mu Rwanda, nyakubahwa His Excellence Paul Kagame. Mu ndirimbo yafatanyije na Bruce Melody yitwa Ogera, yaje mu zambere zanakunzwe cyane muri icyo gikorwa nyine. Mu minsi ishize haherutse kumvikana impaka ku mbuga nkoranyambaga ko uyu mukobwa yaba afitanye ikibazo na mugenzi we Butera Knowless, kubera ko ngo atamushyize ku rutonde rw'abahanzi batuye mu Bugesera basuye na His Excellence Paul Kagame akanabagabira. Ariko we ibi yabihakanye yivuye inyuma, avuga ko nta kibazo bafitanye ngo ahubwo ko hari impamvu yabyo. Ni byinshi yakoze, ni byinshi yagezeho, ndetse ni byinshi agiye aranira kugeraho. Ariko suretse ibi byose maze kukubwira hejuru, ni iki kindi wajya kumwibaza? Muri iki kiganiro uraza gusobanukirwa neza ubuzima, amateka n'urugendo rwe rwa muzika uko rwatangiye, ndetse na bimwe mu byaranze uyu mukobwa kuva mu bwana bwe. Kora subscribe hano kuri Saneza TV Show kugira ngo utazongera gucikwa n'ibiganiro tugutegurira umunsi ku munsi. Njye wumva nitwa King Send. Guha ikaze. Oya, ntago wamfatira njyewe, ndifatira. Amazina ye ni Bwiza Emerance, twese tumuze nka Bwiza kubera ko ariyo mazina akoresha mu buhanzi. Yavutse ku itariki 9 Kanama mu 1999. Ni umukobwa w'imfura iwabo mu muryango w'abana bane, abakobwa babiri n'abahungu babiri. Akaba atuye mu karere ka Bugesera mu ntara y'Iburasirazuba. Yavukiye Gitarama, ubu ni mu karere ka Muhanga mu ntara y'Amajyepfo. Umuryango we waje kwimukira i Kigali nyuma, gusa kuri ubu batuye i Nyamata mu karere ka Bugesera nyine. Bwiza Emerance amashuri abanza yize kuri Kigali Harvest mu murenge wa Kimihurura. Icyiciro rusange yize mu rwunge rw'amashuri rwa Mutagatifu Yozefu. Amaze guhitamo ishami ryo kwiga, yize igihe gito mu rwunge rw'amashuri rwa Mutagatifu Bernadette mu karere ka Gisagara. Ni nabwo rero yaje gusoza yisumbuye ayasoreza mu rwunge rw'amashuri rwa Mutagatifu Aloyizi mu karere ka Rwamagana mu ntara y'Iburasirazuba bw'u Rwanda. Bwiza Emerance yiga mwaka wa mbere muri kaminuza ya Mount Kenya mu ishami ry'ibijyanye n'ubukerarugendo Hospitality and Tourism Management, aho yatangiye kuhiga mu mwaka w'2020. Umuryango wankinguriye sinze hunyuza amabati, you always come in my way. Uyu mukobwa kandi akiri muto yakuze akunda umuziki byahebuje, ahanini biturutse kuko yarajyanaga n'ababyeyi be mu rusengero akishimira uko baririmbaga. Uko yigiraga hejuru rero mu myaka nako yajyaga kuririmba muri korali zitandukanye zirimo iz'abana n'iz'abakuru, arabikomeza kugeza na n'ubu. Uyu mukobwa yaririmbye muri korali kuva ku myaka 8 y'amavuko, ku buryo korali yaririmbyemo zimwe atakizibuka amazina. Ndetse muri iki gihe cya none ni umwe mu baririmbyi b'urusengero rwakoreraga i Kigali nyuma rwimukira i Nyamata. Akaba ashishikajwe cyane no gushyira itafari ku muziki w'abakobwa mu Rwanda, akagaragaza ko iby'abahungu bakora n'abakobwa babikora mu muziki.
Bwiza yatangiye umuziki mu buryo bwa kinyamwuga ubwo yatsindaga amarushanwa yategurwaga n'ubuyobozi bwa Kickass Music Label amarushanwa yiswe The Next Diva Indi Mbuto. Iri rushanwa ryo gushakisha impano z'abakobwa mu muziki ryabaye mu ntangiriro za Kamena mu mwaka w'2021. Iri rushanwa kandi ryitabiriwe n'abakobwa barenga 200 aho bakoresheje uburyo bwo kwifashisha amashusho ubundi bakohereza kuri email, Facebook na WhatsApp na Instagram bya Kickass Music Limited. Uko bari 211 rero ababashije kugera ku kigero cya nyuma bari 30. Akanama nkemurampaka kari kayobowe na Semivumbi Daniel Dani Vumbi usanzwe nawe uba muri Kickass Music Label bemeje ko Bwiza Emeras ari we wahise abandi akaba ari we wabaye uwa mbere akegukana igihembo cy'iryo rushanwa. Mu muhango wo kumurikira Abanyarwanda uyu muhanzikazi wari witabiriwe n'abarimo ababyeyi be n'abavandimwe be, umuyobozi wa Kickass Music Dr. Kintu Mohamed yavuze ko uyu mukobwa bamubonyemo impano idasanzwe n'ikinyabupfura ari nayo mpamvu bizeye ahazaza he. Dr. Kintu yavuze ko impamvu nyamukuru yatumye bategura irushanwa bashakaga kusiba icyuho kigaragara mu Banyarwandakazi bitabira ibikorwa by'ubuhanzi by'umwihariko umuziki. Dr. Kintu kandi yashimiye umuryango n'ababyeyi ba Bwiza Emirase muri rusange kuko bamushyigikiye ndetse bakaba bakomeje kumushyigikira kugira ngo impano ye igaragare. Muyoboke Alexi wari witabiye uwo muhango mu ijambo rye yaragize ati ibi bintu tujya kubitangira byari bigoye. Ndashimira Kickass Music uko bakunda umuziki bazagera kuri byinshi dufatanyije twese. Bwiza yavuze ko yari asanzwe akunda umuziki cyane ndetse yagize amahirwe yo kugira ababyeyi bamushyigikira kuri byose bakamugira inama umunsi ku munsi. Karake Emmanuel umubyeyi wa Bwiza yavuze ko umukobwa wabo yabyirutse akunda umuziki byahebuje kandi ngo bamubonyemo impano idasanzwe akiri umwana muto batangira kumushyigikira no kumuba hafi umunsi ku munsi. Bwiza Emerance amaze kwakirwa n'iyi lebo nyuma yo kubona igihembo cy'iri rushanwa rya Next Diva Indi Mbuto ryamuhaye amahirwe yo guhita atangira gufashwa n'iyi nzu bakaba barasinyanye amasezerano y'imyaka 5 bakorana. Iyi lebo kandi ikaba ariyo yamukoreye album ye ya mbere. Kickass Music yari isanzwe yoherezamo abahanzi bakomeye cyane hano mu Rwanda nka Mico The Best na Dani Vumbi. Uyu muhanzikazi akimara kwinjira muri iyi lebo ya Kickass Music bahise batangira kumufasha gukora indirimbo zigiye zitandukanye kandi zakunzwe n'abatari bake harimo izo yiyandikiye ku giti cye ndetse n'izo yafatanyije n'abanditsi b'indirimbo bakaba n'abahanzi Dani Vumbi na Mico The Best. Nyuma y'igihe gito atangiye kuririmba bya kinyamwuga amaze gukora indirimbo nka Available na iwe yateguriwe igitaramo cye cya mbere cyo kwiyereka bo kwivuko mu Bugesera. Ni igitaramo cyabereye kuri Plastilock Hotel. Bwiza afatanyije na lebo ye Kickass Music ku itariki ya 23 ukuboza mu 2021 yashyize hanze EP Extended Play ya mbere yise Connect Me yahuriyemo abahanzi batandukanye bakomeye mu muziki wo mu Rwanda. EP yise Connect Me iriho indirimbo 6 yahuriyeho n'abandi bahanzi nka Riderman mu ndirimbo bise Miyamo, Kevin bakoranye mu yitwa Hello, Mico The Best bahuriye mu yo bise Wibeshya, Soshomura bakoranye mu yitwa My Lady, Chris Easy bakoranye iyo bise Lolo ndetse na Nisbeat bakoranye iyitwa Loco. Nyuma y'iyi EP kandi Bwiza mu ijoro ryo ku itariki 24 Kamena mu 2023 ubwo yarataramanye n'abakunzi b'umuziki mu gitaramo cya Friend of Amstel Fest yabatangaje ko album ye ya mbere yayise My Dream ni album yavuze ko yayitiriye inzozi ze yari afite zo kuzaba umunyamuziki kuri ubu akaba yaramaze no kuzigeraho ndetse akaba agikomeje urugendo. Ati nayise My Dream kuko izi zari inzozi zanjye zo kuzaba umuhanzi nkagira album nyinshi iyi ngiyi nigiye kubimburira izindi. Ukomeza gukabya inzozi ze rero mu muziki uyu muhanzikazi amaze gukorana indirimbo n'abahanzi bo hanze y'u Rwanda na Alvin Smith w'i Burundi, Saben wo muri Zambia na John Black na Katalea na Kendo wo muri Uganda. Uyu muhanzikazi Bwiza yagaragarijwe igikundiro n'abafana be bitaramo bitandukanye yagiye akora harimo ibyo yakoreye mu Rwanda ndetse no hanze yarwo. Ibi kandi byashimangiwe n'igitaramo cyabaye muri Werurwe mu 2023 i Birmingham mu mujyi wa Bruxelles aho yafatanyije n'abarimo DJ Prince n'umuhanzi Kenyiso uri mu bakunzwe mu gihugu cy'u Rwanda. Nyuma y'ibi byose kandi n'urugendo rutoroshye umuhanzi yanyuranyemo n'iyi nzu itunganya umuziki ya Kickass Music Label mu kwezi kwa Mutarama mu 2024 nibwo hacicikanye makuru yavugaga ko uyu mukobwa yatandukanye n'iyi label ya Kickass Music. Ni amakuru yemejwe n'umuyobozi mukuru wa Kickass Music Dr. Kintu Mohamed
ahamya ko Kikas Music yamaze gutandukana na Bwiza. Uku gutandukana kwabo kwabaye nyuma y'igihe kitari gito bakorana, bikaba byaraturutse ku bwumvikane buke hagati ya Dr. Kintu Muhammad ariwe umuyobozi mukuru w'inzu ndetse na uhuje imfura Jean Claude ushinzwe kurebera inyungu za Bwiza muri iyo lebo. Umwe mu byagiye bimuvugwaho hasi twakwibagirwa inkuru yaciye ibintu ku mbuga nkoranyambaga ubwo yakozanyagaho mu magambo n'uwatangaje ko agiye gushyira ku karubanda amashusho y'umukobwa amugaragaza ari mu gikorwa cy'abakuru. None ariko nitekereza kumva iki kintu ntago gishoboka, kavuga se n'umuntu dusa baranshushanyije like narangiye no guhamagara muri management nyine babazi ibintu mwabibonye nkinjye guhamagara batampamagara nabari kumbwira wabonye iki like none nge ntakubeshye numvaga ndi gutekereza mfashe telefone mama nyice iruhande na papa kurya none nkavuga se ibintu mbibabwire mu wewe buryo niba bibona se nababwiye nyine bwa burakwica iremeye nyine ugatubone n'abantu batangiye kureactinga. Ni impaka zazamutse hagati ye n'uwitwa Kasuku Media wamuteguje ko agiye kumugaragaza ari gukora imibonano mpuzabitsina. Bwiza utarakandwe n'ibi byatangajwe ko bagiye kumugaragaza ari muri iki gikorwa gisanzwe ari ibanga rikomeye ry'abakuru, yabaye nk'uwihenura kuri uwo wamuteguje agira ati niba ari amafaranga byasaba ntayo naguha, kora ibyo wumva ushaka bigushimishije kuri njye. Kasuku nawe yise yongera aragaruka atanga igitekerezo kuri iki cya Bwiza amugaragariza ko ateye ubwoba n'uko ayo mashusho yajya hanze. Ati amahamwe bakote nigaramye. Ibikorwa nk'ibi kandi si bishya mu bahanzi, aho rimwe na rimwe bikunzwe gukorwa mu buryo bwo gukomeza kuzamura amarangamutima y'abakunda imihangano byabo cyangwa bashaka kwamamaza ibikorwa byabo bagiye gushyira hanze. Uyu mukobwa ukunda kwisekera mu buzima busanzwe avuga ko ikintu kijya kimugora mu buzima ari uguhitamo ibyo yambara. Bwiza ku bijyanye n'ubuzima bwe bwite bujyanye n'urukundo aracyari ingaragu gusa afite umukunzi, ariko iby'urukundo rwabo birinze kubishyira hanze. Ngayo nguko rero iby'ibijyanye n'ubuzima n'amateka byaranze uyu muhanzikazi n'urugendo rwe rwa muzika. Ni nasoreje ikiganiro cyacu cy'uyu munsi. Wakoze kubana natwe kuri Saneza TV Show. Naho utaha Imana ibarinde.